ubundi umwuka uri muri Uvira waba umwuka mwiza cyangwa umwuka mubi roho zirimo gutembera muri Uvira niye roho iri kaluma y'amabombe no kurasa no kugira gute kuko wibaze Uvira uyu munsi numujyi urimo FDLR urimo imbonera kure urimo ingabo z'abarundi zinazo zimeze nk'imbonera kure urimo FARDC iri gwirwanira inyama urumva irimo Nyakutumba irimo Makaniki irimo Ngoma Nzito iri muri ikindi cyatose kakubwiza kuri Sandrine Uvira bwije tarasanye idateranya amabombe niyo nkuru uretse M23 na Armée Révolutionnaire Congolaise bacometse kuri prise imwe ariko bari yana barwandofone bahuje ikibazo bahuza amateka bahuje kimwe cyose ndavuga bo kwase amatama no kwa makenga imbonera kure wibwira ko mu byukuri muri mindset yayo yahurira hehe imigabo n'imigambi n'umuzarendo uretse ideology y'ubugome basangiye mu nyungu n'intego bahuriye he kuko nta mwanzi uri hari abarundi bikanga bagiye guprotesha ko ngari mu kizarenda mu rukundo rw'igihugu rukwiye iyo bikunda baragiye muri army yego generali ukunda igihugu cye umushakire muri army nibura naho umuntu wabyigize kuko ari umumotari cyangwa ari undi muntu wiki umujura w'insinga ugafata umujura w'impene ukabashyira ahantu hamwe sibyo buri wese azigarara icyo yiba kose n'abajura yego rero nakubwira ngo ntabwo iriya coalition ya gouvernement twayiha icyo cyo kora M23 gusa even M23 idahari in case M23 itabihari bari abantu bamarana none se Tshisekedi yabwira iki bari yabwira ikibonera kure akabwira iki intera hamwe akabishe iyo oda ikagerera ahantu cyarimo bivuga itabyiringira avuga ibye ndayishimiye ahereze oda ibye bameze nko barimo kuba ku munara w'Ibabeli urumva bashaka kurasa M23 uko umuntu wakibanja muri M23 aheruka isasu nko muri 2021 umuntu wakicanga umubwenge isasu yakubwira ko isasu rivuga rute batangiye gutuza batangiye gutekana bunaga naho yagira guseka avuga ati hari ubwo ngubwo abantu birirwa barwana umunsi ukira naho amakuru yakura kuri Gasaro News intambara y'M23 Rwanda haba abakongomani bashije kuyandastandinga neza n'umuzarendo yayikiriramo urumva yego n'umurundi n'umukongomani wabuze ikindi cyuretse abarundi abo ngabo yayikiriramo abantu bayihomberamo n'abarundi na FDLR bagomba gutahukora nawe mu gihugu cyabo yego ushaka gusohokera ahantu hajyanye n'igihe urashaka gutungura umukunzi wawe cyangwa gutegura ubukwe ndetse n'ibindi birori bitandukanye ushaka kujya muri sauna cyangwa gukoresha massage ahantu wizeye igisubizo nta kindi twakibazaniye Luxury Garden Palace ngwino tugutegurira ibirori ndetse nzi neza ko uzaryoherwa abafite ubukwe by'akarusho namwe twabatekerejeho kuko tubafitiye jardin nini na tent ukorera mu bukwe Maison de Passage yakira abageni ndetse n'abadiaspora baza mu Rwanda bibaza bati ese ni hehe twaruhukira namwe ntago twabibagiwe kuko tubafitiye amacumbi asanzwe yakira ingeri zose duhamagare kuri 0780 44 3 8 7 cyangwa udukurikirane kuri Instagram na Facebook ni Luxury Garden Palace. Masha ho mbonye rero ati alerte cyangwa se integuza mu mujyi wa Uvira aho go kuva saa 12:45 z'umugoroba bumvishe amasasu menshi cyane ndetse bitera n'impungenge abatuye uyu mujyi wa Uvira uri kumva aho batangiye nyine kubwira abantu ko atari byiza kuba bakora ingendo za hato na hato cyangwa se ingendo navuga zitateganyijwe uri kumva kwa kundi umuntu abavuga ati ndasohotse ngiye aha nyine ibintu bitari ngombwa ngo kugeza iyi saha ariko ntago ngo baramenya icyerekezo cy'ayo masasu y'urufaya bumvishe kuko ngo nta na kimwe ugeze ubu yego natangaza namwe ryemewe ryashyizwe hanze n'ingabo za FARDC cyangwa abazarendo bityo biri gutuma abantu bahorana ubwoba ndetse nta nubwo baramenya inkomoko n'imiterere y'aya masasu ati abaturage barasabwa gukomeza ituze kwa maso no kwirinda ingendo zose zidafite akamaro kugeza igihe hazatangarizwa andi makuru yemewe kuko ntawe wamenya aya masasu uko bimeze ndetse aho nanabonye ko muri iki gitondo nanone uri kumva Marsha ndakumva yego haramutse n'ubundi nanone Uvira guhera saa 11 z'igitondo humvikanye urusaku rw'intwaro ndetse ziremereye asubundi reka mbaze durebe Uvira mu buryo buri philosophique yego abwize intwaro ziremereye na FARDC izikoresha se turaje tubirebe yego
ubundi umwuka uri muri Uvira waba umwuka mwiza cyangwa umwuka mubi roho zirimo gutembera muri Uvira niye roho iri karuma y'amabombe no kurasa no kugira gute kuko wibaze Uvira uyu munsi numujyi urimo FDLR urimo imbonera kure urimo ingabo z'abarundi zinazo zimeze nk'imbonera kure urimo FARDC iri gwirwanira inyama urumva irimo Nyakutumba irimo Makaniki irimo Ngoma Nzito iri muri ikindi cyatose kakubwiza kuri Sandrine Uvira bwije tarasanye idateranya amabombe niyo nkuru niyo nkuru nta kibazo kuko barabifite ziranyisha amazabagwaza rero zirana za Morutsiye bakagira amamashini gana remereye buri kimwe cyose none se umwuka mwiza urimo erega ari kintu abantu bajya birengagiza muri izi ntambara tuvuga Sandrine reka ibintu tubisesengure tubivugeho sibyo nukuvuga ngo twe turicara gutya ukavuga uti adversaire wa M23 ninde adversaire wa M23 leta ya Kinshasa no Murundi no FDLR no coalition yose ukingana aho turajyana yego ukavuga uti adversaire wa leta ninde na FC M23 twigwanaho patati patata ibintu nk'ibyo ngibyo okay ubwo no kuvuga ngo belligérance uyishiza hariya ku kibaho ariko wirengagiza ko kuri side ya guverinoma byiswe coalition tandis que kuri side ya M23 utabonamo ikisana coalition cyo kwishyiramo ku mitwe myinshi uretse M23 na Armée Révolutionnaire Congolaise bacometse kuri prise imwe ariko bari yana abarwandofone bahuje ikibazo bahuza amateka bahuje kimwe cyose ndavuga bo kwase amatama no kwa makenga tujye ku Burundi rero na kuri coalition ya leta yego rwose nubwo moderateur mutemera ko tubabaze ka tubaze audience dukurikiye yego imbonera kure wibwira ko mu byukuri muri mindset yayo yahurira hehe imigabo n'imigambi n'umuzarendo uretse ideology y'ubugome basangiye mu nyungu n'intego bahuriye hehe FDL ishaka guhungabanya u Rwanda nishaka guhungabanya Burundi ngira ngo urumva irwanana n'umurundi ushaka kurasa M23 wenda cyo bakagihuriraho sibyo yego icyo ni kimwe noneho inabi batwaye mu bitugu iyo batwaye mu bwonko niyo batwaye mu biganza ubusanzwe cyane birengagiza nuko bene ziriya mbaraga bazitirira kurasa uwo bita duyu abari M23 ariko siko bimeze ziriya mbaraga kuri level ya kabiri nizo kurasana hagati yabo kuko wajyanywe n'iki kwiba gusahura Burundi nkako gusahura Kongo nkuko Abarundi aribyo wareba kabyo cyabajyanye kirenge gikomeye cyane kuko nta mwanzuro hari Abarundi bikanga bagiye guproteja ku gihugu cyabo icyo rwose je mbona ntawe sibyo yego hanyuma ikindi nakubwira umuzarendo yigize autoproclamé general sibyo ntabwo yatojwe igisirikare koko ngari mu kizarendo mu rukundo rw'igihugu rukwiye iyo bikunda baragiye muri army yego general ukunda igihugu cye umushakire muri army nibura naho umuntu wabyigize kuko ari umumotari cyangwa ari undi muntu wiki afite inyungu yaragiye kugira izo mu birombe imbaho buri kimwe cyose ubusambo iby'amazi ibintu nk'ibyo ngibyo kwambura abaturage yego iyo myuka rero nkubwiye nabuzemo instruction nzima mburamo komando mishyira mu gaciro mbonamo technique na science y'abantu babyize igisigaye n'ukurasana sibyo yego ni nko gufata nyine umujura w'insinga ugafata umujura w'impene ukabashyira ahantu hamwe sibyo buri wese azigarara icyo yiba kose n'abajura yego rero nakubwira ngo ntabwo iriya coalition ya guverinoma twayiha icyo cyo kurasa M23 gusa even M23 idahari in case M23 itabihari bari abantu bamarana ikintu gisubiremo nubwo M23 yihunkabuje ngo irazimye hasigaye intambara none rutura yo hagati y'abarundi na wazarendo n'iki na FDL bagasigara barwana hagati yabo ku buryo idashobora no kuzarangira ibyo bikunda kuba mu bihugu birimo amatati yava kagera urumva buriya no mu bindi bihugu bitari ngombwa gushyira amazina hanga yuko ukurikiranye amateka barakubwira bati aba bantu bagize gutya banyuzagamo bagakocorana bakicana bakarasana bakagira gute nabo bagasahura na sinakubwira hanyuma rero nanone ukanibaza niba nta komandoma imwe ibaha agaciro ko ntibatereningiwe hamwe buri umurundi umumayima yahora yibaza ati abarundi baziye kurangahe kontra zabo sibyo yafata gitanu cy'idolari niyo koko kisakada yabishyura mu mayima akabatege ngengenenga iki mbona iki kuyu ari umunyamahanga abona byinshi kundusha nubwo wajya kuri ground buryo wasanga ingabo z'u Burundi zitetse kuko ari ingabo za leta zigerageza guhamagara nk'abamayima babwire bati namwe muze mu gihe hariya gukomba ibyasigaye abantu babaziye mu gihugu bakabarusha kugira icyo bakuramo amakamyo yose ari ndayishimiye rwohereza mu mahanga ngo namabuye agaciro babonye sama biba muri Kongo agenda bareba barashize
buriya barashize ntukabone kuriya. Ubwo nicyo nakubwiraga ngo irasana rya hato na hato ryo hagati yabo ribahora mu maraso no mu mutima, ariko ntibabishyira hanze, ntago babivuga. Niba tarasana icyumweru kigashira uzareke dukora inkuru. Naho niba barasanye amasasu make. Yego. Erega imbunda n'imikoreshereze yayo burya biterwa no kuba warayize ukamenya uko imbunda ikora. Uvise Perezida Kagame ubwo yajyaga gusura bari abasirikare, ni abasirikare yasuye akajya babwira kurasa nyine bati sasu. Yego. None se iriya current selection dufate wenda nkuru buriya ntubibona kuriya iriya ni order ikomeye commander in chief. Urumva? Ni order ihindura mindset y'ingabo zose, apana bari hariya kuri ground yarariho. Urumva? Hinjemo umubare umeze gute? Imibare ku rugamba. Urumva? Yego. None se Tshisekedi yabwira iki bari yabwira ikibonera kure, akabwira iki intera hamwe, akabije iyo order ikagerera ahantu cyarimo. Victor Byiringira aravuga ibye, Ndayishimiye ahereze order ibye, bameze nk'abarimo kubaka umunara w'Ibabeli. Urumva? Bashaka kurasa M23. Urumva? Nk'ababatsi b'Ibabeli bagiye ngo yamutuma n'itafari akajya amutera intuzi, amutera iferabeto, yamutuma iferabeto akazana umucanga atikavuna umuheto akaba aramukubise. Urumva? Yego. Imyuka iri hariya nta kindi yakora atari kurasana no kwicana. Ndetse ahubwo reka nkubwire akantu kagasekeje, buriya twirwanaho M23 mubona buri kimwe cyose imeze nk'irindiye umutekano bari abantu. Nukuvuga ngo nicyo kibazo gihari, bafanga bafaka yasinga bakibagirwa kurwana. Izinzi imizigo igafata pakira imbunda mu bikapu byabo, batangira kurwanira mu ntuze, batangira kugira gute n'ikindi kintu ngibyo akavuyo kaba hariya wabo kareba. Sometimes n'abantu batera ibihugu byabo nubwo ntabankuraja, kuko ntabwo nawe nankuraje gutera ibihugu byabo, hari igihe bazadira agahenge ibihugu byabo katari kwigira bagira. Ubu se umuntu wa Kiwanja, uzi ko umuntu wa Kiwanja muri FCM 23 aheruka isasu nko muri 2021. Umuntu wa Kicanga umubwiye ngo isasu yakubwira ko isasu rivuga rute. Batangiye gutuza, batangiye gutekana, bunaga naho yara guseka avuga ati hari ubwo ngubwo abantu birirwa barwana umunsi ukira naho makuru yakura kuri Gasaro News. Bunaga hano kuri hano rwa Uganda. Umuntu kandi amaze gutekana gutyo ntihatangira imishinga yo kubaka agakredi kugira gute kuko amaze gutekana. Iyo katanyama bigihari ibyo babitekereza. Oya ntabwo bikunda. So abarundi rero noneho nigeze kuva Colonel Wiringoma abivuga. Avuga ngo urabona ibyo bita mu Gifaransa immolation, simole. Urumva? Kwitwika ngo undi muntu agira amahoro. Ntabwiye ngo yitwika ariko. Yego. Biriya Yezu yabambwe kugira gute gukora ikintu kwitanga kugira ngo abandi bantu babeho. Ndumva mu kiganiro nagiranye na Wiringoma yigeze kubivugamo. Yego. No kuvuga ngo intambara y'M23 y'Rwanda haba abakongomani bashije kuyandastandinga neza. N'umuzarendo yayikiriramo. Urumva? Yego. N'umurundi n'umukongomani wabuze ikindi cyuretse abarundi abo ngabo yayikiriramo. Abantu bayihomberamo n'abarundi na FDLR bagomba gutaha ko ari mu gihugu cyabo. Yego. Ariko na M23 ifata Uvira, umunya Uvira ikajya na mira discipline yayo, izabanza ihatana n'ibihararumbo birimo, ariko amezi 3 umuvira azabagenda na telefone ku gutwi. Azi ko nawe mubwire nka mwambure atwara amadolari leta hano abakongomani birata kubira batwara amadolari n'ahantu haboneka, ayageze mu rugo amahoro ibandi muteye bayituritse. Urumva? Yego. Ibyo bintu cyari byigeze mu buzima bwe, azaruhuka pesa ya komanda nanyira kuri barriere ngo amubwire ngo mpereza amafaranga ya komanda. Uwo muruhuko wose niyo nakubwiraga ngo bibwira ko M23 tabarwanira ariko irwanira inyungu zabo nabo. N'umuzarendo uzakirwa akajya muri refresher akagaruka wenda ari muzima aramutse bigezeho, anawe azaruhuka izo nduru n'akavuyo ka buri munsi. Kuko n'umuzarendo nubwo abarwanira leta reka bazi ntibwira ntibucya, uwasezeye kuri wabo ntibazijya azagarukira, wasize abana ntazi wagwane. Urumva? Ushobora gusangwa n'umuzarendo mu ngabo za leta aho komoka iwanyu M23 yarahafashe, udashobora kujya muri pasi iwanyu aho ko M23 nataza gusura iwabo baho leta ifite. Ariko M23 ifashe Uvira igafata rebe kitarafata, ukideklara kuri umuzarendo ntubihishe ngo ugende uberabera wawe wanyu uzabasura, sibyo? Yego. Ya force uzayijoininga. By the way abantu badakurikira ibya gisirikare nagira mbabwire ko burya ukukuna abantu barwana M23 bo overpowering barusha imbaraga, burya urushwa imbaraga iteka bayifuza kujya mu kipe itsinda. Burya umuzarendo ugeze muri leta arabirisha. Ati sha ati mwari muzi nini dufata Goma sha tetwara irasha kandi ubwo Goma yafashwe ari Bunyakiri. Yego. Nawe hitatangira no gutereta inkuma akavuga ati utazande bategena igihe nungirije makenga kandi abeshya. Ariko man ibintu by'igisirikare ntuzi. Dusoza urugamba 94. Yego. Hano mu Rwanda
wumvaga icyongereza ari cyinshi muri administration ayingabo abantu zikoresha igiswahili cyane ngire ngo ariko abahungu bacu bagiye kuguteretera abakobwa barabaterese Sandrine noneho hari akantu kaba mu mbunda urumva yego akantu kaba mu mbunda karasoro ukurura gutyo yuko kinga igasigiye kubita imbunda bakita returning spring mechanism yego wasubiramo ngo returning what spring mechanism mechanism returning spring mechanism returning spring mechanism kajya akantu bakurura imbunda bakita cooking handle urumva njye nkwigisha noneho amazina noneho cya kibuno cy'imbunda nka nyashi y'imbunda bayita bati gutyo hari izo bahina izo iki kintu batereka ku mbunda kigafata hasi bakita bati urumva umusirikare rero uzi ubwenge utaruzi icyongereza yabaga azi ibyuma byose bigize imbunda n'amazina yabyo yego mwajya gutereta inkumi rero mukavuga muti icyongereza nigishira tujye tuvuga ama PS y'imbunda umwe akavuga ati ya returning spring mechanism we ndakavuga ati pawe bari coaching hando icyongereza bakakivuga rwose ku mbunda ku isasu buri kimwe cyose kubyo uvuga uti ukavuga ati abantu basoma kabisa noneho ni makerere yamanutse iteka rero umusirikare bujyagiramo n'akantu kishema na confidence noneho uwo nguye yavuye nko muri leta yakubitwaga urumva akajya muri side ya M23 akubitaga leta arabirisha sibyo arabirisha akavuga ati rero ntimwari muzaruna nagiye kandi yabaga muri Uvira ati intambara rero yo kwinjira neza muri Goma neza nahise gishora komanda agiye gutereta nk'inkumi cyangwa mukabara arimo ngo kandi Kongomani yabikubwira rwose akaza mukagura n'irindi pe rawundi zikamanuka ibyo rero numva ni ishema M23 navugaga ko babonye ababigisha abatarayizamo bashobora kuba barwana barasana ariko nubwo barwana barasana M23 irimo kurasanira no kurwanira abarimo kwirasa ari ubutamenya gusa yego nicyo mbibonamo yego tukiri kuri Uvira aho ngo mu gisirikare cy'u Burundi kirimo Republika Demokarasi ya Kongo ngo haravugwamo Marshal anga yigize kuba ati nta musirikare uvuga ko ashonje ndabyibuka ati inzara ubukene biravuze uwa ku buryo ngo bituma intambara yose ahuriyemo na FM23 batsindwa umunsi ku wundi ati mu gihe abategetsi ba Bujumbura aya mafaranga bayashyira ku mufuka ndetse abasoda b'abarundi bakaba baririra mu myotsi wigeze kumbwira uti nta musirikare uvuga ko ashonje oya ntabwo turashingiragaho ari ukuvuga navuga ko nta musirikare usonza umuntu ubusanzwe ntabwo yagombye gusonza ntabwo byumvikana nkanjye simbyumva kuko hari Fredo Poche bagenerwa amafaranga bagenerwa ariko basoje bavuga ati bareklama ko bakomeje amafaranga batabona ahubwo amafaranga ashyirwa mu mufuka wabandi none se igisirikare kiba cyarajyanye na S4 ni uhahira abasirikare yego sibyo kuko mu itsinda ryagenda bagomba kubonekamo najya mbibona ku matafoke ku ma deployment yabo ku maporozi bajyana bose babari kandi ni rubyumvikana yego ntago bagoswe ngo bagotewe amayira n'ikimenyemenye bari hafi y'igihugu cyabo bashatse banabitekere Burundi kajugujugu zikabitwara ku rugamba cyangwa n'amakamyo umusirikare wo mu Burundi hari asonza gute ari hafi y'igihugu kiwe ataragoswe na M23 atarabuza amayira mugemurira atarabuza buri kimwe cyose asonza gute guke nabyo ko kwishopengera akantu kwiduka Fredo Poche barazimuriye nabyumva yego ariko rasiyo y'umusirikare byo kurya gushyira mu gifugira gute nta musirikare usonza nawe hari akana bakeneye ako ngako karashoboka uzi ko banywa ikiyeri hagiye nko nibyo nijye kwashaka nk'akanyota mwinshi no mbwira inyota ndakunda byumva ariko nta musirikare usonza ibi byo mu nda ntabwo bishoboka se wari wagira amahirwe nibura hari n'abafite imiryango abadukurikiye wari wagira amahirwe nibura imwe gusa ukajya muri mesi y'ingabo kurya aho barira amaresitora abasirikare bita mesi mu byiciro byabo abasirikare bato barira abisuma narakubwiye ngo iyo komanda asuye ikigo cya gisirikare na defense y'ingabo abanza kujya kureba aho bamena ibyo kurya ibyo ngibyo biri presque standard ku isi yose komanda mukuru yinjiye ahantu ibifaru byo cyangwa imodoka ze konvoye mu nzira aparitse mwateguye akarasese hari akari umwakire kamukubita bya bita godovona bakubita ku mbura n'iki byose urumva ahagera yabanje kubacomoka ikipe muri imbere ishinzwe igomba kujya kureba aho bamena ibyo kurya n'ibintu byose ngarebe ko abasirikare bagira gute kubera yuko niyo arimo kubabaza amagambo abaza nk'atatu y'ingenzi ababaza ngo bita ngo hari urumva ukavuga ati ni nzuri nyine mumeze mute hari ya cyakura
urumva yego ashobora no kongera utundi tuntu twe munashiba aho siyo byose akagenda bibabaza nanumvishe makenga baza kiriya gihe hari igihe yabaje abasirikare ati murarya niko ba FARDC ati mubona ibiryo mubona ibyo kunywa n'uwo muri Amerika umva na komanda wa Amerika yageze mu ngabo mu bwato bw'intambara n'iki kintu babaza yego sibyo nabonye ubwato bw'intambara umuntu yagiye gusura umunyamerika bukomeye cyane bwirwa buzenguruka mu mazi mpuzamahanga ariko nawe babona ko babikoze mu mayeri bagahita berekana icyo gikoni kigabura abasirikare mu bitano bigo batembera mu mazi ubwo ni diviziyo hafi nzima urumva ubwo no kuvuga ngo rero ntabwo inzara gutya no mu Rundi nawe no musirikare nk'abandi hari ya cyakura nayo igomba kugira gute ariko icyo kunywa cyo kiraboneka oya icyo kunywa cyo wakibura ariko icyo kubyo kurya nta musirikare wishwa n'inzara abo jye ubihorera ushaka gusohokera ahantu hajyanye n'igihe urashaka gutungura umukunzi wawe cyangwa gutegura ubukwe ndetse n'ibindi birori bitandukanye ushaka kujya muri sauna cyangwa gukoresha massage ahantu wizeye igisubizo nta kindi twakibazaniye Luxury Garden Palace ngwino tugutegurira ibirori ndetse nzi neza ko uzaryoherwa abafite ubukwe by'akarusho namwe twabatekerejeho kuko tubafitiye jardin nini na tent ukorera mu bukwe Maison de Passage yakira abageni ndetse n'abadiaspora baza mu Rwanda bibaza bati ese ni hehe twaruhukira namwe ntago twabibagiwe kuko tubafitiye amacumbi asanzwe yakira ingeri zose duhamagare kuri 0780 44 387 cyangwa udukurikirane kuri Instagram na Facebook ni Luxury Garden Palace.